Hari ikintu mutazi, hari ikintu mutazi, mutigeze mumenya, mutanatekereza ko kibaho, mwa bagabo mwe. Uyu munsi ngiye kubabwira ukuntu ushobora kunyaza umugore wawe bidasabye imbaraga nyinshi, bidasabye gukunguta. Gukunguta mwese murabizi, kuko nibwo buryo mukunda gukoresha. Uyu munsi mukore subscribe, mukomeze muryoherwe n'ibi biganiro. Dore uko bikorwa: fata umugore wawe, musome nk'uko nyine umutegura, mukore sex yanyu. Nimugera ku cyiciro cyo kunyaza, ubikore gutya: Fata umugore wawe, umusome hagati y'amabere, ucishemo ururimi muri kubikora n'ubundi bisanzwe. Nurangiza umanuke hepfo, ugende upfukame imbere ya urabona umugabo umugore kaba aryamye agaramye, niyo posture twese tuzi. Nurangiza naba agaramye, umanuke hepfo, ugende use nk'ushinga amavi, wegere ukwikururiremo umugore wawe, ushyiremo igitsina, use nk'ugira vuba vuba, ucumite vuba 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 vuba. Nurangiza woroshye, umugore aba atangiye gusara. Nurangiza ushyire, ufate igitsina cyawe ugishyire mu gitsina cy'umugore wawe, use nk'ugicamo kabiri, use nk'ugicamo kabiri, ufate igice kimwe gisigare mu gitsina, ikindi gisigare hanze. Ubundi ujye ucumita gahoro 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 gahoro. Uko ugira gahoro gahoro niko umugore afunguka, agenda afunguka, ibice bye bifunguka. Uko usunika ujyanamo imbere, wongera ugarura, igitsina cyawe gikora kuri clitoris, amazi agasohoka. Amazi, dore wa mugabo we, ikintu ugomba kwirinda: mu gihe amazi ari gusohoka, umugore wawe avubura amavangingo, dore ikintu ugomba kwirinda: ugomba kwirinda guhita ufata igitsina cyawe ngo wumve ko nyine washimishije umugore wawe, ngo uhite ugishyiramo imbere atararangiza kunyara. Uzabyitondere. Icyo ugomba gukora ni iki: ugomba, mu gihe ari gusohora amavangingo yiwe, uri kumufasha kuyasohora, irinde guhita ushyiramo imbere, kuko amazi ahita akata. Ntago amazi akatira hano hafi y'impyiko, amazi arakata, agatangira kuribwa, agatangira kubabara, ejo n'ejo bundi icyumweru kigashira akibabara. Irinde rero gukora icyo kintu. Numara kubona umugore wawe ari kunyara neza, urumva ni uburyo bworoshye kandi mutazi, ni uburyo bworoshye pe, kuba wafata igitsina cyawe ukajya ugishyiramo gake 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 gake. Warangiza umugore ubwe ni ugomba kumubaza: "Chéri, nshyiremo imbere?" Akakubwira "Shyiramo imbere", cyangwa akakubwira "Buretse gato", bitewe n'uko wamushimishije. Ko ntabwo uzarongora umugore wawe ababaye, mumaze gutongana, nta n'ubwo ayo mavangingo yaza. Biterwa n'uko wamushimishije. Nurangiza ukumva umugore wawe arakubwiye "Chéri, shyiramo imbere", uzashyiremo imbere nanone witonze. Numara gushyiramo imbere, ukomeze urongore umugore wawe. Umugore wawe bizamuha ibyishimo, bizamuha kurangiza neza, kandi ndabizeza ko icyo kintu nimugikora muzabona itandukaniro riri hagati y'ibyo n'ibindi mwigeze mubona. Muzabona itandukaniro pe. Abantu benshi ntabwo babizi, muzabona itandukaniro. Ikindi, irinde ko umugore wawe, mu gihe uri kumubwira ngo "Chéri", mu gihe uri kumubwira ngo "Chéri, se shyiremo imbere", irinde kubimubwira ubona akiri muri sentiment nyinshi. Irinde, bisa nk'ubireka kubimubwira, wowe ukomeze ugire gake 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 gake. Igitsina cye kiba gisa nk'icyasohotse hanze. Kugira ngo yongere akubwire ngo "Shyiramo imbere", bigusaba gushyiramo imbere nyine gake gake, kuko igitsina kiba gisa nk'igisohotse hanze, ugomba kugisubizamo imbere. Ibyo nimubikora muzumva itandukaniro riri hagati yabyo n'ibindi mwigeze mukora, n'ibindi mwigeze mubona. Umugore azishima. Akanyamuneza kabe kenshi mu rugo, kandi azajya anakwibwirira: "Karibu turyame chéri, karibu turyame," kuko ni ibintu byiza cyane. Ndakeka ko buri mugabo wese ufite umugore, kano kantu ntikagucike, ugakore. Umugore wawe ubimukorere iri joro, uyu munsi saa 6 muryame, mujye douche muryame. Ibi bintu bigerageze, ndakubwiza ukuri, nubigerageza uzabona impinduka, uzabona impinduka pe, kandi zikomeye. Uzishima, yishime. Mana we, umva mwa bagabo mwe, mbibiye ibanga ntigeze nibira abandi bantu abo ari bo bose. Ibyo bintu biroroshye gukora, biroroshye pe. Ni ukuvuga ngo niba ubona nanone ako gaposture, ako gaposition nkubwiye kakubangamiye, ko kuba washinga amavi ukikururira umugore wawe, niba ubona kakugoye, kuko hari abantu batajya bashinga amavi, batakunda kubishobora, komeza n'ubundi use wenda nk'umubararaho, reka mba ariko mbivuga, use nk'umubararaho nk'uko nyine umujya hejuru, ariko ntumuryameho, kuko umuryamyeho umwangiza mu gatuza, umwangiza mu gatuza. Wimuryamaho, usa nk'ukora pompage, pompage, uzamuke umanuka gake gake nk'uko ubikora bisanzwe. Ni ibintu byoroshye. Mva ndakubwiye ngo bizacamo neza. Ndumva ikindi, umugore wawe nubona uri kubikora agatinda, bigasa nk'ibitindaho gakeya kuba amazi yasohoka, muce ku ruhande, umusome ibere ry'ibumoso, ibere ry'ibumoso urisome, uryonke. Muri make umubwira amagambo meza nk'ibisanzwe nk'uko mubikora. Witinya umugore wawe, wimutinya ko n'uwawe, waramuterese, waramurambagije, ibintu byose n'uwawe. Korera umugore wawe ibintu bitandukanye n'iby'abandi bagabo. Iryo banga urigumane mu buriri bwawe, iryo banga riba ari iryawe n'umugore wawe. Ibyo bintu nunabiganiriza undi muntu azakubwira ko bitabaho, ariko uzamwereke iyi videwo, bizamufasha. Ikindi nakubwira hagati aho, niba umugore wawe ubona yishimye cyane, yishimye cyane, akubwira: "Baby, nguhaye isi yose, oh baby, nguhaye stade," oh, utwo tuntu umugore we nubona atangiye kutukubwira, ntukajye ujijinganya kuba wagira wakora sex yawe wihuta. Kora wihuta, umusaze, musaze mu mutwe, musaze, mugire umusazi, ariko we ntiwisaze. Wisajije waba wikunze. Musaze, tuma umugore wawe arangiza, tuma umugore wawe yishima. Wikwishima wenyine, tuma umugore wawe yishima. Niba umugore wawe atangiye kukwemerera arena, niba umugore wawe atangiye kuguha stade, mva gerageza utume aguha na Nyarutarama. Gerageza, gerageza. Ni ukuvuga ngo we nukora biriya bintu byonyine, azakubwira ati: "Mugabo wanjye, niwe mugabo nkeneye, niwe mugabo unshimisha." Nta nubwo yanaguca inyuma, bitewe n'uko umukorera ibintu neza, ukorera ibintu neza. Biriya bintu abagore barabikunda cyane, kuba wamunyaza utamukunguse, utamukubise. Ushobora kumukunguta akaboko kawe kakanabyimba bitewe n'ukuntu byagenze. Oya, gerageza umugore wawe. Muri make, umugore wawe niwe uzakwibwirira uti: "Aho bébé, aho, aho, aho." Ikindi nakubwira hagati aho ngaho, niba umugore wawe ubona agiye kurangiza, agiye kurangiza, gira vuba vuba, rongora vuba vuba, mucumite vuba vuba, sa nk'uwongera speed ku yo wari uriho. Umugore wazishima cyane. Ni urwo rugo nirwo ruzaba rufite amahoro. Mu gihe uzabigenza nk'uko mbikubwiye, mu gihe uzabigenza nk'uko mbikubwiye, ni ibintu bizagushimisha cyane, bigashimisha n'umugore wawe, kandi mukabana mu mahoro, umugore wawe ameze neza. Hagati aho reka dusoze kano kantu tubabwiye, mugashyire mu mitwe yanyu, mukabwire bagenzi banyu, kandi ntihagire umuntu ugenda adakanze kuri ako kantu k'umutuku, adakanze kuri ako kantu k'umutuku, kore kwazogera. Ibyo bintu muzambwira, kandi ndabizeza ko ibyo bintu ari ibintu bizabashimisha cyane. Mukore subscribe, ibiganiro byacu bijye bibahora bibageraho umunsi ku munsi, isaha ku isaha. Ndumva rwose nzambagezaho akantu gashyashya gashyashya mutigeze mumenya, mutigeze munabona. Nditeguye kubagezaho utuntu twiza, utuntu twiza mutige, amabanga meza meza. Bagabo, ako kantu ntabwo mwari mukazi, si mukamenye. Nzamba hano utundi twishi. Ngaho umunsi mwiza, muryoherwe, murakoze cyane.